niba hari ikintu gikomeye gihari, amakorari turayafite, ariko barararikirwa kuririmba, ariko bararikirwa kuririmba batari mu mwanya mwiza ubahesha kuririmba. Nyangane maze sobanura aka kantu cyane kuko nicyo gika cya mbere tugiye gusengera. Zaburi 137, fata Bibiliya nkubwire ikibazo duhanganye nacyo kitatworoheye. Nakora iki? Ko mudahari ndifuza ko muhaba. Nagenza ate? Nasenge. Se muri iki gihe abantu barababaye, ko mutanyikiriza barababaye, abantu bafite ibibazo bitandukanye, umwanzi yagiye tugabaho ibitero binyuranye. Igisubizo cy'ibyo bibazo, igisubizo kirambye, nasenge. Niki gituma abantu badashobora guhimbaza Imana kandi bari Babuloni? Ntago byashoboka. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14. Haleluya. Kada haleluya. Samura ikiganza niba uri bitotsi biragabanuka. Amahoro y'Imana bane namwe. Sinkabahobere ngo mwe mwange. Amahoro y'Imana bane namwe. Nishimiye kubana namwe. Kubwa gahunda yihariye dufite, muranyemerera nze hano imbere gato. Dufite gahunda y'urunana rwo gusenga. Ngira ngo nicyo nahamagariwe kubana mo namwe muri gahunda. Ariko mu izina rya Yesu ndabaramukije. Amahoro y'Imana bane namwe. Nyabuna amahoro y'Imana bane namwe. Kandi Uwiteka abaheri. Twari tumaze igihe tutabonana. Naherukaga ahiwanyu mu myaka 10, rumva ko atari mike. Nge nari nayise 20 kuko ari kera, ubwo nari mbakumbuye cyane. Ndashima Imana ntarakomeza. Imana yangiriye neza muri uyu murimo, yakomeje kunteza imbaraga, ihabwa icyubahiro. Cyo ngeshimira Imana cyane. Ikindi ndashimira itorero rya Kabeza hamwe n'andi matorero nagiye nkoramo ivuga butumwa. Dutangira iyi gahunda kuko twayitangiye nimugoroba na korali ni Paradise. Twafatanije iyi gahunda yo gufata ibihe byiza byo gusenga, bisa nkaho mu bintu abantu babara ibintu byo gusenga abantu nta ngufu babiha. Nifuje kubana namwe kandi nshimira Imana n'ubuyobozi bw'itorero bwa Kabeza mwangiriye icyizere, mubabwiriza benshi, mukaba mwifuje ko tubana muri iki gikorwa cyiza cyo gusenga. Mu izina rya Yesu Uwiteka abaheri. Turakora imigabane 3. Nifuza ko twaha imbaraga mu gusenga, ariko isomo ryacu twatangije aya materaniro, amakorari mwakoze cyane, mubwiriza wambanjirije yakoze. Muranyihanganira ko ndi kubivuga nihuse cyane kuko igihe cyashize. Dufite isomo ryo mu migane, Zaburi 11 umurongo wa 3. Nkundi igitabo cy'imigane, ubwo niyo mpamvu nagezeyo. Zaburi 11 umurongo wa 3 ni ikibazo nifuza ko tugaruraho mu bwenge muri gahunda yacu y'amateraniro. Gifite ikibazo kibaza kiti, niba imfatiro zishenwe mukiranutsi yakora iki? Nicyo dukomeza kugenda tuganiraho. Igisubizo tugisanga muri Yakobo igice cyacu cya 5. Fata Bibiliya tugendane cyane. Hari icyo ijambo ry'Imana ryambwiye igihe imfatiro zigenda zisenyuka, hari icyo twakora ndagifite rwose muri uyu munsi ngo tuze kukiganiraho. Yakobo igice cya 5 umurongo wa 13. Mbese muri mwe harubabaye? Abari gusoma nakora iki? Ko mudahari ndifuza ko muhaba. Nagenza ate? Nasenge. Se muri iki gihe abantu barababaye, ko mutanyikiriza barababaye, abantu bafite ibibazo bitandukanye, umwanzi yagiye tugabaho ibitero binyuranye. Igisubizo cy'ibyo bibazo, igisubizo kirambye, nasenge. Hari unezerewe? Nagenza ate?
naririmbe. Mu gihe itsinda rya mbere ribabaye, dufite irindi tsinda rinezerewe, ariko abo bantu muri byo bitandukanye baraza gukoramo ibintu bitandukanye. Niba muri mwe hari ubabaye, nasenge. Kimwe mu bintu bisubiza ibibazo byananiranye, ndashima Imana ko ari ugusenga. Imana nsenga ibakundishe gusenga. Niba hari ikintu gikomeye gihari, amakorari turayafite, ariko barararikirwa kuririmba, ariko bararikirwa kuririmba batari mu mwanya mwiza ubahesha kuririmba. Nyangane maze sobanura aka kantu cyane kuko nicyo gika cya mbere tugiye gusengera. Zaburi 137. Fata Bibiliya nkubwire ikibazo duhanganye nacyo kitatworoheye, cy'uyu mugabane wacu tugiye kwinjiramo mu gika cya mbere dusengera abaririmbyi. Zaburi 137. Niba mwahageze, ndifuza ko mumbwira ko mwahageze. Mukanguke tuganire. Mwahageze? Uya muvuge numve ko muhari. Mwahageze? Zaburi 137. Twicaraga ku migezi y'i Babuloni, tukarira twibutse i Siyoni, ku biti bimera iruhande rw'amazi yo hagati y'i Babuloni, twari tumanitse inanga zacu, kuko batujyanyeho iminyago, badushakagaho indirimbo. Nibesomye neza simbizi. Kuko abatujyanyeho iminyago badushakiragaho indirimbo aho hantu. Abatunyaze badushakagaho ibyishimo, bati nimuturirimbire ku ndirimbo za hehe z'Isiyoni. Aba bantu bari mu bunyage, ntabwo bari baguwe neza. Niba mwarafashe umwanya mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ubwo buhanuzi bwari bwarahanuwe n'umuhanuzi Yeremiya mu gice cya 29, ariko mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli muzifashisha igitabo cyacu cyitwa Abahanuzi n'Abami. Abatanzi sinababwiye amazina yanjye, munyihanganiye ngaruke gato. Iteraniro ringana ritya kugaruka nyuma y'imyaka 10, hari abantu benshi batanzi. Nitwa Nzayisenga Floride, ndumubwiriza ubutumwa, ari kubwiriza ubutumwa nkoresheje ibitabo. Abenshi mwaba mumbonye hano, abandi bakurikirana ibyigisho byacu ku YouTube birahari bitandukanye. Mwakoze kumbona ko mutambonye, mwanze kumbona, reka nkomeze. Mwakoze kumbona, Imana ibamugisha cyane. Icyo nashakaga kuvuga, nimwumva mvuga ibitabo kuko ari wo murimo nkora, ubwo nagize ngo ntabateramo ibintu byinshi cyane. Mu gitabo cyitwa Abahanuzi n'Abami, kizabaha ayo mateka yo kujyanwa i Babuloni kwa Bisirayeli. Bari barahawe inama ariko barabyanga. Ngira ngo muzifashisha igitabo dufite cyitwa igitabo cy'Ingoma, igitabo cya kabiri cy'Ingoma, igice cya 34, kitubwira impamvu nyirizina cyatumye bajyanwa i Babuloni. Kikaza kuduha ishusho impamvu amakorari atashoboraga kuririmbira indirimbo z'Isiyoni kandi bari mu bunyage. Niki cyari cyarabaye? Reka twihutane. Igitabo cya kabiri cy'Ingoma, igice cya 34, kiduhaye mateka yatumye Abisirayeli bajyanwa i Babuloni. Nyabuna abari mu makorari mu ntega amatwi, kuko turi mu gika cyanyu kandi turaza kukivaho mu kanya. Nifuzaga ko tuganira mu bika bitatu, nzi ko Imana iramfasha tukabigeraho. Igitabo cya kabiri cy'Ingoma natinze kuhagera, munyihanganire. Igice cyacu nababwiye cya 30. Okay, muranyihanganira, menya ndibushye hirya gato cyane, ariko n'igice cya 36. Munyihanganire, ntabwo biri kure, mugira umutima mwiza wo kunyakira. Igitabo cya kabiri cy'ibyo ku Ngoma, igice cya 36, hatubwira impamvu abantu bajanwe Babuloni, amakorari yagera yakananirwa kuririmba. Iyo ngingo ntimuyisige kuko niyo nashatse ko tubanza. Kandi abatambyi bakuru bose n'abantu baracumuraga cyane. Se murahari? Oya ntimuhari, murahari? Ndifuza ko mukanguka, murahari? Icyatumye bajyanwe Babuloni, ingingo ikomeye yatumye banyagwa niyi. Kandi abatambyi bakuru bose n'abantu baracumuraga cyane,
bagakurikiza ibizira byose bikorwa n'abanyamahanga, bakanduza inzu y'Uwiteka yari yerekeye Yerusalemu. Uwiteka Imana y'abasogokuruza ikabatumaho intumwa zayo, ikazinduka kare igatuma, kuko yababariraga abantu bayo n'ubuturo bwayo. Ariko bagashinyagurira intumwa z'Imana, bagasuzugura n'amagambo yayo, bagaseka abahanuzi bayo, kugeza igihe Uwiteka yarakariye abantu burakari, ntibabona uko babikora. Nicyo cyatumye abateza umwami w'Abakaludaya, akicishiriza abasore babo inkota mu nzu y'ubuturo bwabo. Ndakomeza ndatanga ubusobanuro nyuma. Ntababarire umuhungu cyangwa umukobwa cyangwa umusaza rukukuri, abo bose aramubagabiza. Kandi ibintu byose byo mu nzu y'Imana byose, n'ibinini n'ibito, n'iby'ubutunzi n'ibyo mu nzu y'Uwiteka, n'iby'ubutunzi n'iby'umwami n'iby'abatware be, ibyo byose abijyana i Babuloni, maze batwika inzu y'Imana, basenya inkike z'i Yerusalemu, batwika inyumba zaho, barimbura ibintu byaho byiza byose. Abacitse ku icumu Nebukadinezari abajyana i Babuloni, bahinduka imbata ze n'iz'abahungu be, kugeza ku ngoma z'Abamedi n'Abakiyemwe n'Abaperesi. Se murahari? Niki cyatumye Abisirayeli bajanwaho iminyago? Abatambyi bakuru na rubanda n'abizera bakoraga ibyaha bikorwa n'abanyamahanga. Mbese muri iki gihe cyacu mushobora kubona abantu bahagarariye iby'Imana bakora ibyaha nk'iby'abadasenga? Ndabona mutanyumva. Mbese mushobora kubona abantu basenga bakora ibyaha nk'iby'abadasenga? Ko mutansubije yego. Mbese ushobora kubona n'amakorari aririmba nayo akora mu ibyaha nk'iby'abadasenga bakora? Ko mutanyikiririje. Ngiki kintu gikomeye dufite baririmbyi, ntimushobora kuririmba indirimbo z'i Siyoni, ntimushobora kuziririmbira i Babuloni. Nta muntu utagira Imana ushobora kuririmba indirimbo z'i Siyoni, kuko baririmba i Siyoni ni abahishuriwe iby'i Siyoni. Ngira ngo tubisoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cyacu cya 14, kiduha ubutumwa butangwa n'iri torero. Niki gituma abantu badashobora guhimbaza Imana kandi bari Babuloni? Ntago byashoboka. Nimusoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe 14, kitubwira ubutumwa bw'abamarayika batatu. Ariko marayika wa mbere avuga ubutumwa bwihariye: mwubahe Imana, mugenze mute, mukanguke tugendane. Tugenze dute? Tuyihimbaze. Kuko igihe cyo gucira abantu imanza kigenze gite? Gisohoye. Ndagaruka ku karongo kamwe ko guhimbaza Imana. Ntabwo abaririmbyi bacu bashobora kugera kuri nivo yo guhimbaza Imana baririmba indirimbo z'i Siyoni bakiri mu bubata bw'ibyaha. Igitabo cyitwa Ibihamya by'itorero volume ya 6 twaragisohoye, ndagira ngo mwaracyakiriye, paji ya 56. Dore uko havuga: nta munyabyaha ushobora kugira umunezero. Icyaha gituma umuntu atishima. Icyo mvuga muranyumva? Kata muranyumva nshuti yanjye? Nta muntu ufite icyaha ushobora kwishima. Icyo abantu bagira basa nk'abamwenyura, ariko kwishima biri imbere ndani. Umuntu rero uri mu bubata bw'icyaha ntashobora kunezerwa. Ntashobora kunezerwa atari yabohoka. Kuko Bibiliya yatubwiye ngo mwubahe Imana kandi mugenze mute, muhimbaze. Hahimbaza nde? Hahimbaza Imana umuntu wagiriwe neza n'Imana. Mwuka Wera agatsinda umutima we, akamwemeza iby'icyaha, akamwereka Yesu ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Uwo niwe ugera ku rwego rw'uko yamaze kubabarirwa icyaha cye, akakira Yesu nk'umwami n'umukiza we bwite, akamuha amahoro mu mutima. Uwo niwe ugera ku rwego ruhimbaza ikiyemwe Imana. Bibiliya rero irandarikira, nanjye nawe ndakurarika ngo Yesu atuzamure, atugeze ku rwego rwo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, maze icyo yadukoreye kizadutera gushima. Avuga ngo amen. Aha niho tuzaba tugize amakorari yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Ndabaha ibihamya by'icyo Bibiliya ivuga. Isomo rya mbere turisanga mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 1. Bibiliya imbwira iki? Nuko abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwa.
Haleluya. Kata haleluya. Uwo ni umugabane wa mbere. Kabiri, Abaroma igice cya 8 umurongo wa 14, abayoborwa na mwuka w'Imana nibo bana b'ikiyemwe b'Imana. Abaroma igice cya 8 16, umwuka w'Imana ahamanya n'imitima yacu ko turi abana b'Imana. Umaze guhamanya n'umutima ko ari umwana w'Imana, niwe wenyine tugira uhimbaza Imana, kuko ariho nta mutima umucira ikiyemwe rubanza. Imana ibahaye mahoro mu izina rya Yesu. Reka ndarike Elida Etienne aze kudufasha muri uwo mugabane wa mbere wo gusengera amakorari abizera. Tushobora guhimbaza Imana utarashobora kubabarirwa. Indirimbo ya 315 tugiye gufatanya na muvandimwe wanjye Manase, tuyizamure kandi ndayibatoye. 315 mwijwi ryiza wamfasha kugira ngo tuze gusengera amakorari. Namwe abizera murahaguruka kugira ngo dufate umugabane wa mbere wo gusenga. Munyihanganiye mubane nanjye muri iki gikorwa cyiza cy'urunana rwo gusenga, twese duhagaze. 315 indirimbo nziza cyane, cyerekana ingirngorane ngasanga mutayizi. Unwe wa kubwaje kandi ntibyari bikwiriye, yemeye kujyanwa jya ku musaraba kubwo kumbabarira ibyaha. Amina. byarabambwe byose, byarabambwe byose, yemuko yabyikoreye ubwe. Yemwe ngo barababara cyane, hajyayo hajyawe yo n'ibyaha byanjye, n'umugwaneza kandi aramukunda cyane. Yesu umutima wa by'ibyaha, sincirwa urubanza mfite umudendezo, kuko nababariwe ibyaha. Amina. byarabambwe byose, byarabambwe byose, yemuko yabyikoreye ubwe. Yemwe ngo barababara cyane, hajyayo hajyawe yo n'ibyaha byanjye, nzabana n'umukiza hakaramata, nzajya ngendana na witeka. Amina. Ndirimbisha umunwa n'umutima wanjye, kuko nababariwe ibyaha. Amina. byarabambwe byose, byarabambwe byose, yemuko yabyikoreye ubwe. Yemwe ngo barababara cyane, hajyayo hajyawe yo n'ibyaha byanjye. Amena. Reka dushime Imana kandi tuyambaze. Mana nziza, mutanga bugingo, ushimwe kandi uhimbazwe. Amena. Wadukunze urukundo rukomeye cyane, byatumye wisiga ubusa, maze Yesu Kristo ntiyumva ko agomba kuguma mu ijuru ngo bamuramye, bamuhimbaze, bamusingize, bamuririmbire, bikubita imbere ye. Araza aza muri iyi si y'icyago, avukira muri twe. Mana
ushimwe kubw'urukundo wadukunze. Amen. Kandi ibyaha byacu byeresha amaraso ya Yesu Kristo. Amen. Byarabambwe. Amen. Ubu Yesu Kristo ni muzima. Amen. Ubu ari iburyo bw'Imana dusabira. Amen. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Amen. Turagushimye rero kubw'ubutumwa bwiza turi kwigira hano. Umuja wawe amaze kuduhugura. Mana, turakwereka cyane abana bawe bakuririmbira. Itorero ryose riguhimbaza, rivuga kuri Imana kandi uri umukiza. Ndagusaba kugira ngo Mana, Amen. tujye turirimba ibiri mu mitima yacu. Amen. Kandi tuguhimbaze kuko by'ukuri kuko wadupfiriye. Amen. Hari abana bawe wahaye impano ikomeye cyane yo kubwiriza ubutumwa, bakoresheje indirimbo. Turabasabira cyane kugira ngo iyo mpano wabahaye kandi akaba ari impano nziza, bageze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ku bantu bawe, ku itorero ryawe ndetse no ku batarakumenya. Ndagusaba kugira ngo iyo mpano uyibahera umugisha. Amen. Kandi ubwo baririmba izi ndirimbo, baririmba iby'ijambo ryawe, bo natwe dukizanwe nabo. Amen. Kugira ngo ubwo Yesu Kristo azagaruka twe kuzakorwa n'isoni. Amen. Ubahe umugisha wawe, ubakomeze, ubahe kwihana, ubahe guhanga amaso ku musaraba wa Yesu Kristo, kandi ubakomeze muri uyu murimo. Amen. Nuko rero tukwishize mu maboko, kandi tugushyize mu maboko y'umubwiriza. Amen. Ukomeze kumukoresha. Amen. Imbaraga y'Imana imwihangemo, kuko tuzi yuko ari uwo mukoresha. Ntabwo ari kwikoresha, ahubwo arakoreshwa n'imbaraga ituturutseho. Amen. Nuko rero tugushyize mu maboko, tugushyize mu maboko abaririmbyi, tugushyize mu maboko twese aho tuba tuguhimbariza, kugira ngo Satani nawe amenye yuko tutarabe, ahubwo turi abana b'Imana. Amen. Kandi tugotwe n'abamarayika bera, kugira ngo dukomeze kuguhimbaza. Byambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24:14.